gikorwa yakoze ari ugushyira intoki mu bitsina by'abana ubwo bazaga iwe. Bose Sam nyiri gukora icyaha yemeye ko yashyiraga iki intoki mu bitsina by'abana komeza ubwo bazaga iwe ndetse ko hari igihe bamurazaga. Shyira Mariya komeza. Irimo mwitegura kuri codinga muri coding byo muri codinga kuko nago bizongera kuvugwa amakuru tuyifite hano mace ngo dekating nago ubu postinga mu Rwanda muri west ubwo tucyari kwa gatatu anyway so nuko bihagaze gahunda no kwingiteye so tujye kujya ku inkuru ya Islael mbonyi. Iyi nkuru yo no muyandika hano Islael mbonyi umukozi w'Imana umwe mu basore bakomeye cyane bakoze amateka adasanzwe mu muziki wa gospel. Uyu munsi cyo kuvuga ati mu bahanzi bahagaze neza mu Kinyarwanda ari kuri top kabisa. Imibare nta mukurikira nta muntu n'umwe muri uyu mwaka avuga yakoze kurusha Islael mbonyi. Islael mbonyi yafashe East Africa yose. Islael mbonyi muri top 10 zo muri Tanzania, muri top 10 muri Kenya, amaze hafi amezi 8 guhera mu kwezi kwa kabiri, amazemo amezi 8 ari mu top 10. Top 10 nukuvuga ngo ida ashobora kuba indirimbo ye ku mwanya wa mbere, iri ku mwanya wa kabiri, cyangwa se eshatu ze ziri mu mwanya wa 10. Nuvuga ngo afite indirimbo eshatu mu mwanya wa 10 umwaka wose ugiye kurajya mu gihugu cya Kenya. Uganda niko ngo bimeze, mwabonye amashozi yakoze hose muri Uganda n'icyo byose. So umuntu dukurikije ni Islael mbonyi ni nawe wanyuma. Islael mbonyi nawe babwiye ati umusore mu mwitondere, ndavuga ati umusore arakoma mugira ngo ni imikino, ndavuga ati umusore nta mikino agira mugira ngo ni imikino, ndabwira ati mwabarezi mwiza mbonye arakoma mu Buholandi, ndavuga ati yakomye umwana muri Kenya mugira ngo ni imikino, murate gatubeshya ngo umukozi w'Imana n'ibiti byose. Islael mbonyi ndibiki ndabwira byose. Islael mbonyi aka kanya yateye umukobwa inda, abyarana n'umukobwa bita Eveline Uwase. Izina muryandike. Amaze kumutera inda Uwase Eveline inda arayibyara. Aka kanya yibere hihi, yibere aho bita Kwirebero, niho yamushakiye inzu, nihatuye. Murakoze cyane. Nta kindi najyaga mbabwira nimbakumbuye, ubwo amakuru nayo ngayo, nta kindi ndenzaho ayo makuru mbahaye. Muyakoresha icyo mushatse mwabibwama. Nkuru esheshatu, si nkuru imwe n'esheshatu.